Hehe, aha reka tujye twikomereza na episode ya kabiri ku munyu wacu. Ndabona watangiye kuba akanyu gake kameze neza mu ifunguro bijyanye neza. Ni nyuma y'uko Rakifa yatubwira ati APR FC. Dukomeza na episode ya kabiri kuri wa munyu wacu, ndetse uri kumva aracyari Bingo. Okay. Wote tunakuhitaji. Nakubwiye ngo ubaye wifuza kwamaza, nimero ziracyari za zindi: 0787743137. APR FC نحفظك كلنا، APR FC نحفظك كلنا. تلعب كرة القدم جيد جدا، تلعب كرة القدم جيد جدا. Ulimwengu wote unakupenda, ulimwengu wote tunakuhitaji, ulimwengu wote unakupenda, ulimwengu wote tunakuhitaji. Sasa bantu bote muri ko tayari, mbaoneshe ikipe icheza vizuri kama mu kiwanja, muoneshe ikipe ya APR FC, ikipe icheza vizuri sana. Ugitegeta ucyokomanye icyokubiri icyomukama, ikipe ya APR FC mukayibarikiye sana. Uriko mivuta ugambe byamanye gatonda yagusumurura, uriko mugisha. You are winner, you are champion, you are winner. Uri uwa mbere ku isi hose, urabahiga bose, uri number one. APR FC نحفظك كلنا، APR FC نحفظك كلنا. تلعب كرة القدم جيد جدا، تلعب كرة القدم جيد جدا. Ulimwengu wote unakupenda, ulimwengu wote tunakuhitaji, ulimwengu wote unakupenda, ulimwengu wote tunakuhitaji. APR FC نحفظك كلنا، APR FC نحفظك كلنا. تلعب كرة القدم جيد جدا، تلعب كرة القدم جيد جدا. Ulimwengu wote unakupenda, ulimwengu wote tunakuhitaji, ulimwengu wote unakupenda, ulimwengu wote tunakuhitaji. Okay, reka noneho tujye twikomereza na episode yacu ya kabiri. Bimeze bite? कमरिया करेला पाल। Ni episode kabiri. Barakwereka hari imodoka iri mu nzira. दीदी को लेकर आ जाऊं। Ntuhangayike muramukazi wanjye. जी हर्ष मेरे साथ। Sisa ndaza kumugezayo. Sasa barakwereka wa musore ako iyi gourmette ni iyande? He! Gourmette yongera kwibuka mu kanya umubyinnyi uwo mukandagiyeho agahita acaho, niwe nyiri gourmette. He! Nta nubwo yibuka ko ari wa mwana umwe umwe wafashe ingufuri agasigarana urufunguzo. पर पता करना चाहता हूँ। Ntabwo nzi nyiri iyi gourmette, ariko ndaza kumumenya. Hako kubera icyo ubundi turi n'aha ngaha? Mumbai में भी तो हो सकती थी। Engagement ceremony yawe ntiwakabaye wayikoreshereza muri Mumbai, ko ariho usanga ibintu byose? में सब कुछ मिलता है। Ati koko mu mijyi ikomeye niho usanga ibintu byose, devotion नहीं मिलता। uretse urukundo प्यार नहीं मिलता। ndetse n'agaciro. मैं Uncle. बच्चा हूँ। Ariko ndi umwana, nawe ntugakabye. Please मत बात करिए। Ntukamvugishe mu ndimi z'abantu bakuze. Ibyo birangiye, tugaruka hakuno. Sasa tugaruka hakuno ino hari icyapa kivuga ngo Camucama araje, Camucama ari mu nzira, Camucama ari mu nzira, Camucama ari mu nzira, Camucama ari mu nzira. Bavayo, bavayo, Camucama araje. Ni muri karitsiye naho ya modoka yaga iri kunyura kugera hano, asanga abaturage bazengurutse umuhanda bawuborotse, wari ugiye kuza witwa Camucama. Umuhanda bagiye baruboroka, abura ahanyura, abura ahanyura. Ihe nyangane, yego nyakubahwa, kubera cyane hari akavera, ntabwo ubizi, Camucama araje. Akana gasohoka mu modoka. Ihe kujya kureba ku ruhande, kana arakabuze. Hashi we, hashi ugere, hagarara wa kana we. Rwana ruri hano. Ihe aramukwebye, akwebye yanku, kwebye yanku, kwebye yanku. Amakwe nawe asohoka muri cya kivunge kigiye kurya shongo ya Camucamu. He, ya gourmette ifite mu ntoki. Ya gourmette ifite mu ntoki. Ni abantu badahagaze hamwe, bakomeza kuzenguruka. Arwaje arimutesha, igwa kuri stage. Arwaje arimutesha, gourmette igwa kuri stage. Ayaya, ayaya, iguye kuri stage. Ariko ngo arashaka kumenya ngo ninde nyiri iyi gourmette. Yamubonye ko ntabwo azi izina rye, ntabwo azi ko ari wa mwana imyaka 15. Akimara gufata gourmette, hari uwamushyize ikirenge ku ivi. पायल Mister पहना ufite iyo gourmette rero, ugomba kuyambika ikirenge cyanjye. Muri hano ni Sister Kayani. Hey! Yewe, reba, Camucamu ari hano. Kumbe niwe Camucamu wese ko ari Camucamu we. Kumbe Kayani bamwita Camucamu, umubyinnyi kabuhariwe. Yaramureba, yongera kwibuka mu kanya umuntu wari uri kumubyiniraho, mubyinagiraho. Hey! Barongeye barakubitana. Sasa wamwambitse gourmette ra, tuma yambara. Urimo uratekereza iki mwana? Mwambike mwana. ना सोच क्या रहे हैं बाबू? Urimo uratekereza ibiki? Nyambike iyo gourmette. Bikore mwana, mister, bikore. Usanga ibisore biri hano birwanira kumwambika iriya gourmette. Yarabireba, yarabireba. Hey! Nujya kwibuka hari umuntu yari agiye kubona mu maso, agiye kumuha agaswaro, ariko ntiyamubona mu maso. Ese yaba ari uyu nguyu cyangwa? Hey! Arangije gourmette arayijugunya. Ako kanya hari icyayisamye. Yeee! Hari icyayisamye. Hehehe! Ni DJ Niya hariya Nyagatovu ku gataje. DJ Niya arabwanuka, DJ Niya arabwanuka. Ikigaragara cy'umusore uri hano ntabwo yiyumvamo uyu mukobwa, wagira ngo ari nka beef bafitanye. Arongera arahindukira, aramureba uyu mukobwa uri hano. DJ Niya yabwanutse, agiye kumwambika gourmette. Yewe data, yasoma ibirenge si nk'aba ngaba basaze bari mu bikira. Ni DJ Niyo igere wa muswa we. Hey! Camu Camu we, tangira kutubyinira. Bashyiraho umuziki, bashyiraho umuziki. Araka bimeze bite? Ndetse twari kubyina, yagakomeza kumwitegereza uyu mukobwa. Siko wagira ngo yaramwicaye we. Reba ukuntu ari kumureba. Eh? Hey. Aza kwibyinira. Ubwo uri hano ni icyamamare mu kubyina, ni umubyinnyi mansi uzi guturuka Uganda. Ntabwo mbizi nimba ariho aturuka. Amazina nyine ko kuri stage ni Camucamu. Camucamu ubundi yitwa Kani. कमरिया करे Sikia. Komeza kumwitegereza, za kwibyinira, afatiraho. Yewe yewe, umusore shari kumureba kumva isesemi iramwishe, yumva yarukira hano. Ntabwo umureba ubundi. Umuntu ukurebana isesemi n'umuntu ukurebana urukundo yayitandukanye. जब न दुनिया हिलेला Yewe, barabwanuka, barabwanuka. Yewe ehe, sirakomeza kubona ko nk'ubu ngubu aba ahazi iki? Niba aricyo ari kwibaza, ariko shaka ko uhazi iki? Eh? Ari gukorera amafaranga nyine, irabyina mu mashow atandukanye, mu mafestival agiye atandukanye. Komeza kwibyinira, komeza kwibyinira. N'ubundi akantu kaba kinjiye. Garuka kuri stage. Dore umujinya, dore umujinya. Niba utaryohewe na show ari kureba imbere ye. Nakubwiye ngo ubaye wifuza kwamamaza, nimero ziracyari za zindi: 0787743137. Iyo nimero no kuri WhatsApp. Niko yarangije afata akitero arakanaga. Akitero arakanaga nyine. Aba afite ukuntu abyina yirekuye wese we wese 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 wese. Hey! Ako kanya Shakura barahageze, agera kuri stage. Mbibutse amaze kumwambika impeta mu kanya ku ngufu. Hey! Yewe, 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 yewe! Ahita akata, umukobwa ahita atera umwitero uyu nguyu umugwaho, kandi sha yamurebanaga isesemi, umugwaho, umwitero umugwaho. Ayayayayayayayaya, nica umuntu cyangwa nica umuntu cyangwa yakomeza kwibyinira mureba, akomeza kubyina mureba. Izo foto, uwo mwitero wama nka burike nkahita nkutwika. Nawufata, agiye kuwujugunya, umwitero wafashwe mu isaha, umwitero wafashwe mu isaha. Ibi ni iki? Isaha umusore yambaye, yagiye kuwujugunya kure nko mu birometero nka 6, umwitero ufatwa mu isaha. Ibi bishatse kuvuga iki? Hey! N'umujinya mwinshi kugira ngo uyu mukobwa yaramwiciye we, ahita awutatamura, arawutatamura, arawuca, arawuca. Undi munsi ntimuzongere kuntagaho ibintu by'imyitero n'ibiki. Ibyo ni ibiki? Ibyo ni ibiki? Hey! Yewe we, mwitero arawunaga, kubonaga hari uwawusamye. Yewe mwe, siko nawushakaga. Mwitero w'uyu nguyu bawuciye amazi, bawuciye amazi. Umusore arikomereza, umusore arikomereza, umukobwa akomeza kumuhanga amaso. Hey! Uyu musore ntabwo azi uyu muntu twe tuzi ukuri, baherukana mu myaka 15. Uzanabona hari ikigabo cyagifashe umwana bari kwibyinira we. Komeza urugendo, komeza urugendo. Hey! Imodoka bagejeje hano ni umugaga we, agendera muri kajugujugu. Abandi baganye waje, ndagira ngo wibuke. Hey! Umuntu waje hano, ndagira ngo murebe ku kuboko, mwibuke umugore wasunitse imodoka mu myaka 15 itambutse, niwe waje hano. Umugore aracyahari, umugore aracyahari, umugore aracyari muzima, niwe wasunitse imodoka. Ibi ni iki? Uyu mugore bitebye aracyahari, aracyari muzima. Yongera kwibuka, bamusuhuza, akongera akibuka baherukana n'uriya mwana bakiri mu myaka nk'itanu, 6, 7 gutyo. Hey! Agasatira akana kari hano, agasoma ku gahanga, umugore aracyahari, asatira yaga sasa. Sister, ndagusuhuza. Ikindi cyahise kiba, umugore yari aturutse muri iriya kajugujugu, bahise bafata imodoka bagaruka ku rusengero. Hey! Bagaruka ku rusengero. Ndagira ngo ukurikire, nurangaye abaretse nibishaka bishirire, ariko ndagira ngo usobanukirwe hano. Mama, ndi hano. Kana kaje kirukanka gahura n'undi mudamu. बड़ी दीदी आ गई? Yego mwana wanjye, sister ari hano. Ha. Yego. मम्मा है ना? Ese uriya si mama wawe? आप उन्हें बड़े दीदी क्यों Kubera iki mumwita sister? Kinagana sasa, uriya mugore ni mama w'uyu mugore, akaba mama w'aka kana k'agahungu, ariko uriya mugore ni mukuru, ariko abantu bose baba bamwita ngo sister. Tubonye ko yaga amwise sister, ndetse n'uyu nguyu, n'uyu ni umukobwa we, amwise sister kugira ngo amwite mama we. Ati uriya ni nyogokuru wawe, आपकी भी तो sibyo? Kuki umwita sister nawe? क्योंकि सब लोग Ni ukubera ko abantu bose bamwita sister. सब लोग कहते हैं, इसलिए हम भी कहते हैं, है ना? Nanjye rero bamwita sister, mwireferaho. Hey! Uyu ni mama w'uriya mudamu, akaba mama wa kariya kana k'agahungu yagabereye anko, ubwo nyine ubona agifite itoto. Erega igituma dusaza cyane ni ubukene na stress nyinshi. Nanjye ntabwo yahuye na stress, ariko turabizi hari ibyo yakoze mu myaka 15. जी ना। Muramukazi wanjye we, ntabwo akwiye gutanga amabwiriza koko. हम अपने हाथ से काहे करती हैं? Kuki ibintu byose ubikora ari wowe ubbyikoresheje? क्योंकि हम पर गई है। Kubera ko nyine ari njye afatiraho urugero. किसी को हुक्म नहीं दिया। Ntabwo njya ndeka hari umuntu unkorera ibintu. जो भी किया Njye ubwanjye ndabyikorera. Hey! Yongera kwibuka ko ariwe wisunikiye ya modoka akayirenza umusozi. Nyagasani, ako kanya telefone, uretse ho gato. बड़की दीदी। Sister we, ako kanya ugiye kubera umugore yaga aba arahageze. Ngo bivuze ngo ni umwana we, ariko amwita sister. He, ni umwana we. Eka. Baguniya, wambaye ibiki? Urabona asa neza se mama? My new dress. Iyi ni ikanzu yanjye nshyashya, Rupa. मुनीम जी से कह के हमरे Ndajya ngo tubwira manager सारा कपड़े मिले। Atwike za nganda zacu zikora imyenda. दीदी, ऐसा काहे बोल रहे? Kubera icyo nsaba ibintu nk'ibyo ngibyo? रहते हमरी अपनी बिटिया Dufite inganda zikomeye cyane, ariko reba umukobwa wanjye ibintu aba yambaye. के का फायदा चला। Agomba gutwika rero inganda zacu, abafite inganda zikora imyenda. कुछ ढंग का कपड़ा। Genda wambare ikindi kintu cy'umukobwa w'u Rwanda. जाओ। Ariko genda n'umukobwa we Aguniya. He! Sasa barakwereka Camucamu amaze kubyina, kwita amafaranga ye. Camucamu, mbega ukuntu byari bitangaje! Wabyinnye neza uyu munsi, DJ Snake. Move zawe zari zigiye kunsaza, nako zatumye nsara. जरा personal dance दिखा कर None se ntago wambyinira we करेंगे। Ugatuma ngarura ubwenge nkareka gusara? Dance देखना है? Urashaka ko nkubyinira? Yego nyine. बहुत पास। Urashaka kundeba nkwegereye cyane cyane, nkwegereye rwose, unyegereye cyane. Mpereza telefone yawe. Kubera iki? Unlock कर। Ukuremo urufunguzo maze uyimpereze. आपके फोन में Maze ureke save कर। Sevingemo nimero yanjye. आप Igihe हमें cyose uzaba ubyumva ubishaka, uzampamagare nze nkubyinire, sibyo? Njye nawe, mana yanjye we, ikibazo gifite shahu ubuhehesi. Gira icyo umbwira. क्या क्या? Mbese tuzaba turi kubyina, uzaba uri gukora ibikira? नहीं करेंगे। Nzakora byose, nzaza mfate ikiganza cyawe बाद आपका हाथ maze nyisome. Ego kuko mana yanjye we. को हम पास खींच Maze mpite mwiyegereza. जकड़ लेंगे, जैसा बिजली के तार के साथ। Nzakwegereza ku buryo umeze nk'umuntu uzaba wiyegereje ipoto ry'amashanyarazi. Current का Aho kandi nzumva imbaraga z'amashanyarazi संगीत बहुत ziri hagati yacu, kandi zihita bimera nk'ijuru. मजा आएगा। Rwose bizaba bimeze nk'ijuru, uretse akanya gatoya. कह रही थी। Mabuja. कहिए। Wabyumvise ko byivugiye, bimubwira rero kuri loudspeaker. Turabonana, turabonana wa mugabo we utumva. Kumbe yahise ahamagara umugore we. अरे Banza wumve. को कोनो गलत फहमी Wibeshye rwose, kize kimuteza umugore we. मार रहे थे। Ibyo bintu navugaga nibyo muri filimi. Phone लगाते। Rwose ndaza kuguhamagara nyuma. Tugwe sasa kuri yage. जी, आप कहाँ हैं? Muramu wanjye. आपके लिए gift लाने Wahoze hehe? Gift? Nari nagiye kukuzanira impano ye. क्या और आपके वो Nari ngiye kukuzanira क्या और आप हाँ हमारे impano, yego. और आपके वो Nari ngiye kukuzanira mukuru wanjye akaba umugabo wawe. He! Kwereka sasa umugabo w'uyu muramukazi we aramuzanye, aramuzanye. बड़ी दीदी, प्रणाम। Umugore bamwita ngo sister. एक तो शेर सुनाए आपको। Ese ngira amagambo mvuga yagushimagiza ra? सुनिएगा थोड़ा। Sikete, ndabona nyitayeho. भौजी सीधी तेवर ढीठ Muramukazi wanjye ni umwana mwiza, ariko urarenze. से छू ले wife. Reka nkore ku birenge by'umugore wanjye. Murakora ibikira umugabo wanjye? है तभी तो Niyo mpamvu nyine ndi gukora ku birenge byawe. और हमारा तो मानना है भाई, हर किसी को PVP Njyewe nizera yuko buri wese चाहिए। Agomba kuba ari PVP दीदी, हम गलत बोल umugore we, sibyo arata sister? PVP, PVP. पत्नी व्रता। Uwo ni njyewe, bisobanuye ngo patient and very polite, alright. दीदी, हम हैं कि नहीं, आप बताइए ना। Ugomba gufata umugore wawe wihanganye ndetse n'ikinyabupfura cyinshi. तो है ही हमरे सबसे प्यारे दामाद। हाय हाय, बड़ी दीदी। Rwose umuko wanjye ndakwemera, akoze cyane. रही। Ariko se mama, ko ndeba atari kubonekara? He, umera ari he? Kuko sasa hano barakwereka hari umukecuru uri kwibyinira, ntabwo yitaye ko hari ibibazo biri mu isi. He, ari kwibyinira, ari hano aba yatakawe. एकदम फैली। Ibaze ari kwibyinira hari mama, ari hano ku rusengero ari kwibyinira. आ गई है आप। Sister, dore nguyu, ngwino hano. Umukecuru bamwita sister. खूब खुश रहो, खूब खुश रहो। Imana ibahe imigisha, Imana ibahe imigisha. Reba bano bahungu babiri, uyakwitana ba mwana we. हुआ ना? Reka nizere ko urugendo rwawe rumeze neza. ये बहुत अच्छी लग रही है ना जना। Rwose nawe wabaye mwiza, ujye kure y'ikibi. Puni. अरे खूब खुश रहो। Akubita no mu kazana we. Sasa Imana iguhe umugisha. माँ, Mama, एक बात बोले? ngira ikintu mvugara. लग रहा। Iki giki? तुम जब खुश रहती हो ना, तो तुम बहुत अच्छी लगती हो। Rwose iyo wishimye mbona usa neza cyane. इतना कुछ होने के Ese mama, बावजूद खुश कैसे? ni gute ubasha kwishima wirengagije uburibwe wanyuzemo? He! Ni yage icyo kibazo yamubajije: ni gute ubasha kwishima wirengagije uburibwe wanyuzemo, umubabaro wanyuzemo? दुनिया में Muri iyi si एक ही चीज फ्री है ना बेटा, hari ikintu byibura kimwe gishoboka tax free. umuntu atatangaho imisoro. Hari ikintu nyine kidasorerwa muri iyi si. Icyo kintu ni kimwe, Si. ni ibyishimo. Ikintu umuntu atasorera, icyo rero umuntu atasorera njye ndagifite, ni ibyishimo. He! बढ़िया सोचियो मत हो। Ibyo bitekerezo ni byiza. He, okay, amarira atangira gushoka. Emotional कर देता Igihe है। cyose utuma ndira. Emotional. Kubera iki ubundi ubikora? Emotional हो रहा है। इतना खुशी का दिन है ना बेटा, सगाई है ना। Kubera iki warira kandi turi mu munsi mukuru w'ibyishimo? अच्छा, अब ना एक ठो family. Reka noneho twifotoze agafoto k'umuryango सुनिए ना इधर। kugira ngo tuzibuke uyu munsi. Mister, ngwino hano. Hari uwo bahamagaye. He, kujya kureba uyu musore tumuzi hariya kwa sister, wa musista wacu ari kumwe na Shakuru na Takuru. Nako umusore amwita niba ari Shera. Eee, tamwicira isiri, yicira isiri uyu mabusha sister na DJ Kibwije n'abandi bagenzi be. He! Uyu mukecuru aziranye he na Shera? Reka begereho gato, ndaje. Oya. तो आप बीच Akira muhagazemo hagati, yagira ngo urebe ukuntu bahagaritse, yiyegereza ba mwana we. Reka manze mfate agapoze. Uko uhereye ibumoso, uriya ni umugore we na Yage. Uyu mwegereye niwo bagiye kubana. Abari hagati ni ba mwana. Uyu wambaye harya iyi ni mauve, ni iki? Ni rouge bordeaux, ni iki? Ibintu ikibara nk'icyo ngicyo nyine ni mu mabara y'abahungu. Uyu wambaye ibintu birimo ubururu ni mama w'abakobwa. He! Yaranabyaye. Ndaje, maze kwifotoza. चमरानी। Camu camu we. अच्छा नहीं। Ibintu nkoreye ntabwo ari byiza. इन नाचने वालियों का भाव दुई कौड़ी का है इस बाजार में। Ubundi ababyinnyi nkamwe है हमारा। muba ntibanyita 10. तो खरीद के देख लो। We niba ubishoboye. भी यही है। Twese turi hano. बाजार में तुम भी बैठते हो बाबू और हम भी। Twese turi muri business imwe. बस फर्क इतना है कि तुम Itandukaniro ni uko ugurisha conscience yawe, njye nkagurisha impano yanjye. Njye ndabyina, अगर बिकते नहीं ariko sinjya nigurisha. वाली जरूर है। Ushobora kuba ndi umubyinnyi, ariko mfite n'icyubahiro. Wa muswa we, mwambura ka gate ka kitero. यूं मर्दों के बीच में सरेआम बदन नहीं Niba ufite icyubahiro, दिखा रही होती। ntiwakabaye ugurisha umubiri wawe ku karubanda sha umureka. Mbega amagambo! अपना हुनर दिखा रहे थे। Njye nari ndi kumurika impano yanjye, को सिर्फ बदन दिखाई दिया। ariko icyo ubona ni umubiri wanjye. ये हमारी कला है ना बाबू। Mister, art yanjye ni nziza, irarenze, ariko ibitekerezo byawe biraciriritse. ना कुछ दिया है किसी को धन, Imana burya ifite ukuntu buri wese igira icyo imugenera. किसी को नाम, Bamwe baba bafite amafaranga, abandi bafite ubwamamare, कला। ariko njyewe mfite ubu bugeni bwanjye. फिर हम अपने भाई बहनों का पेट Mbasha kubaho nkatunga barumuna banjye nkoresheje buno bugeni. Nshobora kuba nasapotinga ubuzima bwanjye nkoresheje buno bugeni. सकती है। वो तो कभी गिरी Ibaze niba buno bugeni bwagura ubuzima bw'umuntu, हो ही नहीं सकती। ni gute naba nciriritse? Ntabwo nzigera mbuwuciriritse, ntibizigera bibaho. तुमको और तुम Ntabwo aricyo uciriritse, ahubwo ni abantu nkawe mwakwiye kwicwa n'isoni bitewe n'ibikorwa byanyu. Ubyumva neza? He! Maze kumusomera ahita acaho, ahita acaho, ahita acaho. Ni camucamu sister Kahani. Tugaruka kuno sasa kuri sister wa mugore tutaramenya ngo yitwa ngo iki. He! Hari umuntu wamuciriye isiri, ka kagabo Shera. अब आप गुस्से में काहे देख रहे हो madam? Madamu, kuki uri kundebana umujinya? उठाएंगे। Wakabaye witabye telefone ya Takuru. देगा ना। None ibaze ninjye uzanye ubutumwa. पैसा Wari wadusezeranya ko uduha amafaranga uyu munsi, amafaranga ari hehe? Reka dukina umukino, nutsinda urabona amafaranga. Abavuga atuje, ariko ashaka n'umugome. भी पत्ता खींच रहे। Gira ikarita ufata, gira ikarita ufata. Hey! Banza, banza, fata ikarita, nyereka. Amwereka isaraba. Umuzungu harya ni batatu, tatu y'izungu. गुलाम मिला है। Ufite joker, akora ikarita, nawe arayimwereka ni isuka. Ariko ni wa pili, ni wa pili. बाजी में बेगम से बड़ा कोई पत्ता नहीं होता। Ceceka, ceceka. चिड़ी का गुलाम हूँ। Uri joker, wakitwaye nka joker, nka joker se aragishuka kiremera. Arangije ahita amusunika, amurenze etaje. Nyagasani Mana yanjye we, uyu mugore no gusunika abantu apfa iki nabyo? Hey, arabanza ahagarara hano, ubona ko nta no kwicuza abifite mu mutima, nanjye ndayinginga imira. आयन डरी है। N'abarozikazi njye barantinya। हमरा काटे नागिन मरी है। Ndetse n'inzoka ziba ari inzirakarengane zanjye. Nyagasani, mbega amagambo y'umugore uri hano! Hey! Asunitse shera, ahita yongera asoma nka kwa bya bindi yakoze akimara gusunika ya modoka, ageze mu kanihebero, nimba ari akanihebero, niba ari iki, ibintu nk'ibyo. Hey! Sasa tugaruka kuri no hari ufite isaha yafashwemo ka kitero. Yongera kwibuka uburyo abandi bamusomaga ibirenge, yongera kwibuka uburyo bamuteye umwitero. Ayayaya, hey! Yageze no gukuramo akitero kafashwe mu isaha, kafashwe mu isaha, kafashwe mu isaha. Agira umujinya, arayijugunya, arayijugunya. Ako kanya muramukazi we arayifata, umugore wa mukuru we. Hey! Aramwegera kugira ngo wumve yagiwe. जी जी भाभी। Yego muramukazi wanjye। हो गई। Byagenze bite? में कोनो कमी रह गई? Ese hari ikibazo cyavutse mu myiteguro y'iyi minsi mikuru? इतना गुस्सा आ रहे हो? Kuki utishimye? Muravuga ibiki? तैयारियां कर रही हैं, उसमें कोई कमी हो सकती है? Iyo uteguye ibintu byose biza bimeze neza। नहीं हो सकती। Nta mpamvu yuko nakurakarira. Mwese urakariye nde? Urakajwe n'iki? Ndirakariye। अभी माँ। Muramukazi wanjye। भी इंसान पहचानने में गलती। Ntabwo nigeze nibeshya mu gucira umuntu urubanza, ariko ejo narabikoze। फूल और गजरे में फर्क होता है। Hari itandukaniro riri hagati y'indabo dutura Imana ndetse n'indabo umugore utejejwe लेकिन कल में ये फर्क yaba yambaye, ariko ejo iryo tandukaniro sinaribonye। और इज्जतदार Ibaze nafashe umubyinnyi uri aho ngaho लड़की समझ बैठा। nk'umugore usa nk'umugore muzima, numva ndamukunze. Icyo ntabwo aricyo kibazo yaga। बहुत बड़ी बात है पापा। Oya, nicyo kibazo gikomeye kuri njyewe। है। Nk'uko ubizi, 15 साल पहले एक नाचने byose byatewe n'umubyinnyi की वजह से हमारा घर, हमारा परिवार बिखर गया। Kuba umuryango wanjye waratandukanye imyaka 15 itambutse। Ndagira ngo mve sasa impamvu arakariye Kahani, impamvu ejo yarakariye Kahani, ubona nyine atamwishimiye, ati ni uko kuba umuryango we waratandukanye imyaka 15 itambutse byatewe nanone n'umubyinnyi। किसी नाचने वाली तो क्या। Kuva rero ako kanya, kuva icyo gihe, ntabwo nzigera ndeka n'igicucucucu cy'umubyinnyi cyinjira muri iyi nzu. Hey! Ndagira ngo wumve, bivuze ngo uwo umuntu yaramuhemukiye। छुई है, इसे जला दीजिएगा भाभी माँ। Bagenzi be nyine bakora umwuga umwe, लेकिन वो ntabwo bazigera bajya imbizi। नाचने Isaha yitwike। वाले वक्त को जला दो, ये तो घड़ी है भाभी माँ। N'ahazanyura nzanyuza umuriro. Yagiwe. Hey! Nta kibazo afitanye, ahubwo nuko ari umubyinnyi. Rakira ni क्या हुआ? Sasa yaragarutse, byagenze bite? Raki, Raki we, kuri hano। इसका Sister Kani, oxygen cylinder yiri kugenda igabanyuka। हो गया, हो गया। Umunsi bahora bamuhindurira icupa। देखो लग गया। हाँ? Noneho wahumeka? सांस आ रही है? Wahumeka kano kanya bamuzaniye, ntabwo biba byoroshye kuba bagenda bakagura cya bomboni kinini kimara wenda nk'amezi, we ni ukubimugura buri munsi। से क्या कहते हैं? Twavuze ngo iyo umuntu ari kurira bigenda bite? Arihanagura, akareba amarira, agahita yabwira ati genda ndakwirukanye, nongera no kugaragara nzaguhanagura. Byiza cyane। अब पता है हम आपके लिए क्या लेकर आए हैं? Mwamuzi icyo nabazaniye? Surprise. Hari surprise, mwakire murebe. Sinye surprise. Lucky. Ariko Lucky. क्यों नहीं खाना है आपको? Bigenze bite? Ntabwo ushaka kurya? आपको कितना Ibi byose biterwa n'uko uri gukora cyane ubigiriye njyewe. ख्याल रखना पड़ता है। Igihe cyose uba ugomba kunyitaho. बोझ हूँ। Nakubereye umutwaro, oya, mutamfite इतनी खुशी से। We na Rani mwaba mwishimye. ऐसा कुछ भी नहीं। Ubu ibyo bintu ntibikabe. भैया। Njye sinyishaka isirendire he. Ahita yikuramo ya bomboni, umwana atangira kwirukanka, ashaka kwiyahura, ashaka kwiyahura yigendera. N'ubundi ahora akora cyane kugira ngo arebe ko bagura bomboni, kugira ngo n'umwuka. Genda, kintu uzane vuba vuba iriya bomboni, utabarire hafi. Lucky, fungura amaso yawe, dore ngiye, dore ngiye. Hey, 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 hey! Fungura amaso yawe Lucky, fungura amaso yawe, hey! उठ जा बेटा। Umwana aragaruka, azanzamuka. गहरी सांस, गहरी सांस। Lucky, humeka. सांस आ रही। Humeka by'indani, he, fata umwuka. Yarapfuye. ये ना तो कान भी तो। Ntongera gukora ibi bintu, nzagukubita urushyi. Ni Lucky, ntabwo uri umutwaro, uri musaza wanjye. Lucky we, Lucky, Lucky, he! मोतीचूर, हम आंसू से क्या कहते हैं? Ni iki dukorera amarira yacu? भाग जा। Marira, mvaho. से आया ना तो बहुत पिटेगा। Nongera kugaragara nzahita nkwita ibintu nk'ibyo ngibyo, nzahita nkujugunya. Niyo nyine siroga baba bafite kugira ngo nadakomeza kurira. Bari kwa kuno sasa. अंगूठी है। Mutambyi, dore impeta izakoreshwa muri engagement ceremony yacu. Bholenath के आगे रख के आशीर्वाद Nagira ngo uyigumane rero, ले लीजिए। uyiheshe imigisha. Uyamuzaniye impeta, yakwifungura ku kanya impeta iramuzamuka igwa hasi. Impeta igwa hasi, ko yakaguye hasi igeze mu karere. Hari uwayisamye, hari uwayisamye, hari uwayisamye. Ninde wayisamye? Ni Kahani. Mama we, Kahani asamye impeta. Uyongera kumwibuka, aramuzira, aramuzira, ehe, aramuzira weji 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 we. Ninde usamye impeta? Impeta yarayizaniye umutambyi wayihesha umugisha. Impeta nyine azambikana na chéri we, yarabibona aramuzira. Twamaze kumenya ko ngo umubyinnyi nk'uyu nguyu, nk'uyu mukobwa Kani, wari watumye umuryango utandukana mu myaka 15. Hey! Uyu arabibona, uyu arabibona, uyu arabibona. Impeta niwe uyisamye, impeta niwe uyisamye. Hey! Impeta arayisamye, iramwegera. ये अंगूठी को हम अभी भगवान जी का आशीर्वाद दिलवा कर लाते हैं। Reka noneho impeta tuyiheshe umugisha cyane rwose. Umutambyi arayimwambura. We, toka kure, toka kure. Hey! अंगूठी Mutambyi, के आशीर्वाद के iyi mpeta ntabwo noneho ikwiriye imigisha kano kanya. अंगूठी Bigenze bite? Mu kano kanya impeta yamaze kwandura. से हो गई बेटी। Uyu ariko ntabwo yageze igwa hasi, hari uwayisamye, irakera. Yego rata umutambyi mwayitabaye. Ntabwo wavuga yuko ikintu cyanduye ariko ukoresheje ijisho ryambaye ubusa. He, ahita acaho. Bivuze ngo ibikozweho n'uyu mukobwa, uyu musore abifata nk'aho byanduye, birandujwe, ni haramu. Arangije afata ya mpeta, hari aho yayijugunye, hari aho yayinaze, bagwa mu kantu, bagwa mu kantu gasani. He, hari aho yayinaze, aho yayinaze ye. Reka tujye tuyisoreza aha ngaha, reka nze dukomeze n'izindi episode. Yari wa munyu wacu, yari episode ya kabiri, ndetse wumvaga yari Bingo.